Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Inkuru nziza Yesu Kristo nkuko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu yabwiraga abigishwa be by'ihindukira rye, arababwira ati, nimubona Yerusalemu ikikijwe n'ingabo, muzamenye ko isenywa ryayo ryegereje. Icyo gihe abazaba bari muri Yudeya bazahungire mu misozi, abazaba bari mu mujyi imbere bazawuvemo, n'abazaba bari kure ku gasozi ntibazawugarukemo, kuko izaba ari iminsi y'igihano, maze ibyanditswe byose bizuzuzwe. Hagowe abazaba batwite n'abazaba bonsa muri iyo minsi, kuko hazaba amakuba akomeye mu gihugu n'uburakari bukaze kuri uyu muryango. Bazicishwa ubugi bw'inkota, babajyane bunyago mu mahanga yose, kandi Yerusalemu izaribatwa n'abanyamahanga kugeza ubwo igihe cyagenewe abanyamahanga kizaba kirangiye. Hazaba n'ibimenyetso mu zuba, mu kwezi no mu nyenyeri, naho ku isi amahanga aza ku mutima kubera urusaku rw'inyanja n'imivumba yayo. Abantu bazicwa n'ubwoba, bahagarika imitima bitewe n'amakuba azaba yadutse munsi, kuko ibikomeye byo mu ijuru bizahungabana. Nibwo rero bazabona umwana w'umuntu aje mu bicu afite ububasha n'ikuzo ryinshi. Ibyo byose nibitangira kuba, muzure umutwe, mukomere, kuko urukundo rwanyu buzaba bwegereje. Iyo ni Evangeli ntagatifu. Bakristo bavandimwe, dusangiye kwemera Yesu Kristo akuzwe. Kristo Yesu akuzwe. Amagambo twumvise mu ivanjiri ndetse nayo twumvise mu isomo rya mbere mu byahishe ibintu Yohana intumwa ateye ubwoba. Ateye ubwoba nubwo bavuga ko mu byahishe Yohana intumwa bavuga bazimije, hari igihe wumva uko amagambo umuka yumva ukumva ari ibintu bitoroshye, harimo intambara, harimo imitingito, harimo amapfa, harimo ibyago, harimo ibintu biteye ubwoba. Nawe mwibaze, aya magambo yose nasomye, amagambo ateye ubwoba, ni imirongo myinshi cyane, ni imirongo hafi itandatu. Noneho aya magambo ya nyuma yose, aya magambo imirongo ine ya nyuma, niho harimo ihumure ryonyine. Ati ibyo byose nibimara kugera, ati rwose, ati muzamenye ko ugucungwa kwanyu kwegereje, ati kandi muzakomere. Noneho buri wese ariyizi, njyewe ubwanjye ndiyizi mu bihe bikomeye, koko njye nabintwari nakomera bigeze aha. Hariya bavuga kuko abahanga ba Bibiliya bavuga ko aya magambo Luka yaba yarayanditse nyuma ya 70, aho yari yabonye noneho neza ibyo byago byabaye, aho Titus yaje rwose akagota Yerusalemu akabicisha inzara, yarangiza noneho akica abashaka kumurwanya, abandi bakajyanwa bunyago, byarangira noneho n'ingoro bose barebaga babona ko ari nziza cyane, ko iteye ubwoba, ko yubatse neza, ko ari ahantu hatinyitse hafite icyubahiro, Titus arayisenya. Bavuga ko yaba yaranditse aya magambo muri icyo gihe, ari nabyo twumvise buriya
mwibaruwa ya mbere birabyahishuye uruhande ntumwa naho harimo amagambo avuga ibintu bikangaranya byagukangaranya byagutera ubwoba ntabwo Kristo ari ukuvuga ko turi ibitangaza buri wese ariyizi sibyo ntavuga ko ubukristo ko waba utewe urushinge butatuma ugira amarangamutima nk'abandi ntabwo ari ibyo ahubwo ubukristo nk'uko tubizi tuzi ko Yesu Kristo aturengera Yesu Kristo aturi hafi noneho twe abanyantege nke nk'uko njya nkunda kubabwira twe tukisabira tugasaba nyagasani njyewe uzandengere uzandinde undinde ibyo bihe bibi ryasengesha njya nkunda kubabwira iyo turangije dawe uri mu ijuru yo gusabira ibihe turimo yo gusabira intege nke zacu muri make nyagasani turakwinginze udukize ibyago byose njyewe unkize undinde ayo mapfa undinde izo ntambara undinde ibyankangaranya byose undinde ikibi kuko ntabwo nabi intwari nka Dunglang cyangwa se nk'abariya bahowe Imana y'u Buganda mwumvise ko mbabwira tugitanye igitabo cy'Ukaristiya ko uriya Andrea Dunglang yari umusaserdoti noneho afasha abandi 117 bemewe nk'abamartiri nk'abahowe Imana kwemera kwicwa aho kugira ngo bakandagire umusaraba namwibaze baduhitishijemo hakaza umuntu ufite imbunda ati abemera Yesu Kristo nimwemere mukandagire umusaraba cyangwa se isakramentu murisuzugure ku buryo bugaragara ntibikabe ariko icyo gihe byagiye biba ibyo bita apostasi byagiye biba noneho ababyemeye bagakora icyo gikorwa kigayitse kandi kibi ariko kinateye n'ubwoba abatabyemeye ababikoze bagakira bakabareka abatabikoze bakabica twese twavuga ko twabikora sibyo twese twaje mu misa aha mu gitondo twavuga ko twabikora ariko buriya n'ingabire y'umartiri yo kwemera gutanga ubuzima bwacu ni Imana ibiduha twese tuzi ko buri wese ashaka kubaho ibyo bita instinct de survie mu bihe bikomeye buri wese arishisha buri wese akiza amagara ye icyo kintu ubwo butwari bwo kwemera kugenda gusanganira urupfu ugasuzugura ubuzima twabivuga mu magambo ariko mu bikorwa bisaba ubutwari bukomeye kandi nyagasani ubitanga njyewe sinanabyifuza ari icyo gituma mpora mbasaba kugira ngo dusabire ibihe turimo ne kuzahura na situation yatuma mpaka na Kristo hakana Kristo kuko Imana izandindi turinde abo babi ibyo bihe bibi byatuma ducumura cyangwa se dusubira inyuma nyagasani turakwinginga udukize ibyago byose ayo mapfa izo ntambara abo batubuza gusenga cyangwa se bakadutegeka gusuzugura ukwemera kwacu n'umusaraba ibihe turimo ubihe amahoro uhe n'abavandimwe n'abaturanye amahoro n'abandi bose bayakeneye muri Ukraine mu karere twese tugira amahoro ko turayakeneye twese dukeneye amahoro niba ufite amahoro yahe mugenzi wawe niba wumva ibyiza by'amahoro kuryama utekanye udashigagurika nuko ubuzi ko nta urinzwe n'undi nawe cyane cyane tuvuge ibya Ukraine iyo ubona abantu bajya kurara ahantu muri gare ya moshi ahantu kugira ngo barengere ubuzima bwabo muri iki gihe cy'imbeho wumva bibabaje kandi biteye n'ubwoba impuhwe zawe ziturengere nyagasani ntabwo ari uko ndi intungane ntabwo ari uko uri intungane ntabwo ari uko bariya bahuye n'ubwo burakari bwa nyagasani ari bo babikurusha abandi oya ntabwo ari bariya
bagize icyo kibazo kuba bonsa muri icyo gihe cyangwa se batwite muri icyo gihe ntabwo ari bo banyabyaha kurusha abandi. Impuhwe zawe ziturengere nyagasani, zidukize icyaha cyose, zindinde, zikurinde, zindinde icyaha n'igishuko cyampitana nabyo, nacyo nyagasani akindinde nawe akikurinde. Ziturinde n'amakuba yose, amakuba mu gihe tugitegereje amizero, mu gihe tukiri mu rugendo dutegereje amizero mahire no kuza kumukiza wacu Yesu Kristo. Kuko mwabyumvise mu isomo rya mbere, Babiloni bavuga bwari ubwo butegetsi nyine bwa kera bwatoteje Israheli, bwasenye Israheli, noneho bugashushanya ububi bwose n'ubugome bwose bwaguhitana. Nyagasani rero aturengere, nyagasani adukize, nyagasani aduhe imbaraga, aduhe imbaraga nk'izo yahaye Andrea Dunglak umusaserdoti washoboye guhangara urupfu n'ikibi, Andrea Dunglak nk'uko tuvuga abaho Imana y'Ubugande, tukavuga uvugwa cyane muri Karoli Rwanga, ati Karoli Rwanga n'abagenzi be, hari abandi benshi murabazi, mwageze na Mugongo murabazi. Andrea Dunglak nawe wari umusaserdoti, niwe wari indongozi, niwe wari uhagarariye, niwe wafashije abo bandi 117 nabo kwemera guhangara nyine urupfu, aho gusuzugura umusaraba, aho gusuzugura ubukristu, bahamya Kristo. Natwe dusaba ubwo butwari mu buzima bwacu bwa buri munsi, ariko tunasaba kujya mu nyagasani aturengere. Nka bya bindi njya nkunda kubabwira, nanjye mvuga wa mukambwe uko yatwigishaga, nyagasani aturinda abanzi, sibyo? Nyagasani abarinda abanzi, nabande kandi n'abarozi.